bakunzi b'urubuga rwacu bakunzi b'urubuga Rwanda on Heart na handi wakura imyandiko uretse kuri urubuga Rwanda on Heart. Kuri inshuro tugiye kubagezaho icyanga cy'umwandiko, umwandiko ugira uti imbwa ibura ubuhake mu nyamaswa ikabona kuri buguru bubiri. Umunsi umwe imbwa yagiye guhakwa ku nzovu, imbwa ibwira inzovu iti nubwo nje kugushakaho ubuhake mpakwa n'umugabo utagira ubwoba. Inzovu iti ubona nakangwa n'iki? Imbwa iti nzemera mbyiboneye. Buracya imbwa iragenda yikinga ku gihuru. Inzovu igiye guhita imbwa iramoka. Inzovu yumvise iragungira yikoza mu kirere ijya kugwa kure y'icyo gihuru. Imbwa iti ndakubonye uri ikinyabwoba, uwampaka si umeze nkawe. Hanyuma ijya guhakwa ku ntare. Igeze irayibwira iti nje kugusaba ubuhake ariko nshobokana n'umugabo utagira ubwoba. Intare iti ndi umugabo sinkangwa n'ubusa. Imbwa iti nanjye nibyo nshaka. Imaze kumva ibyo iragenda nanone ijya kwihisha mu gihuru. Intare iraza igera iruhande rw'igihuru. Imbwa iramoka. Intare ikiyumva irazimiza igenda itonoma igwa kure y'igihuru. Imbwa iti nta byawe ndagiye, sinahakwa n'umugabo w'igikange nkawe. Imbwa imaze kubibona iti ubanza inyamaswa zose ari ibikange. Iti shigaje kugerageza kungwe ndore. Iragenda nanone yihisha mu kindi gihuru. Hingwa ingwe ize kuhaca igomagoma. Imbwa iyibonye iti hinga ndore. Iramoka yangwe ngo yumve ka gasuzuguro kayo kayivamo. Iraguruka igenda ibwejagura. Iraguruka igenda ibwejagura igwa kure y'igihuru. Imbwa iribwira iti nta by'inyamaswa zose ni ibinyabwoba, ahasigaye ni ukugerageza kwa buguru bubiri. Bukeye imbwa irakugendeye igera ku rugo rw'umuntu. Iravunyisha bati gumyuze. Iragenda ibwira nyir'urugo iti ndashaka ubuhake. Umugabo ati uhakwa uzi gukora iki? Imbwa iramubwira iti imirimo isanzwe yose ndayizi. Nyir'urugo ati genda bakwereke aho urara ejo tuzavugana. Bukeye imbwa ibonye wa mugabo agiye ku irembo iragenda yikinga munsi y'umugina wari hafi y'inzira. Umugabo ageze hafi y'umugina ya mbwa irasama irarohora imoka cyane. Wa mugabo yumvise ati gapfe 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 wa gikoko we. Akaraga icumu rye igihe agiye kuri boneza ya mbwa nayo iramutanguranwa iti uramenye ntutere icumu ndi wa mugaragu wawe. Icyo nashakaga nicyo, nari narasabye ubuhake ku nyamaswa zose mpakurwa n'uko ari ibinyabwoba. Ngaha nabona umugabo ukwiye kumpaka. Buguru bubiri ni utagira ubwoba niwe ngiye kuyoboka njyewe na zene wacu zose. Nguko uko imbwa zaje guhakwa ku bantu kuko batagira ubwoba nk'inyamaswa. Koko na zimwe z'inkazi dutinya burya zirusha abantu ubwoba. Bakunzi b'urubuga Rwanda on Heart, murumva inkomoko y'urukundo hagati y'abantu n'imbwa. Izi mbwa bakunze korora naho byaturutse. Icyo musabwa gusa ni ugukanda subscribe, share, comment, like, ubundi mukibonera n'indi myandiko mutasanga ahandi. Turabakunda. Uburyo bwenge burarahurwa. Kandi subscribe kuri channel yacu Rwanda on Heart, wisomere imyandiko yose mu bitabo byakunzwe. Igitabo cyo mu mwaka wa gatatu w'amashuri abanza, igitabo cyo mu mwaka wa kane, igitabo cyo mu mwaka wa gatanu ndetse n'igitabo cyo mu mwaka wa gatandatu. Ni ibitabo akenshi utasanga ahandi hose, ndetse ni n'imigani ndetse n'imyandiko inogeye amaso. Kangura ubwonko bw'umwana wisomera iyi myandiko yakanyujijeho ndetse aho ireme ry'uburezi ryari rishingiye. Ni kuri channel Rwanda on Heart. Kanda subscribe, ukande like, ukande share. Ufatanye burambye buteze imbere, tuzagushyigikira.
trumpet.